Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Reka ngusingize Nyagasani, kuko wanyumvise. Reka ngushimire Nyagasani, kubw'impuhwe zawe. Ngwino Nyagasani, ibyaha nakugiriye byose ndabyanze, kuko binteranya nawe, bikadutandukanya ari wowe untunga ukandengera iteka, kandi ndabyangira yuko ari byo byicishije Yesu Kristo, umwana wawe ukunda. Dawe, ubinkize, sinshaka kubisubira, ndashaka kuba uwawe. Amen. Noveni yo kwiyambaza impuhwe z'Imana. Yesu yantegetse kwandika no kuvuga ayo masengesho mu minsi icyenda ibanziriza umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana, ku cyumweru cya mbere gikurikira Pasika. Agomba gutangirwa ku wa gatanu mutagatifu. Muri iyo minsi yose uko ari icyenda, nzayitangamo ingabire z'amoko yose. Ndifuza ko muri iyo minsi wayobora roho zose ku isoko y'impuhwe zanjye, kugira ngo zibone ubuyivomamo imbaraga. Ubuhehere n'ingabire zose zikenera ngo zibashe gutsinda ibizinaniza byose mu buzima, cyane cyane mu gihe cy'urupfu rwazo. Buri munsi uzajye unzanira mu mutima wanjye roho zitari zimwe, uzicubize mu nyanja y'impuhwe zanjye, naho njyewe nzazinjiza mu bwami bwa Data. Uzatunganye uwo murimo mu buzima bwawe bwose. Nanjye ntacyo nzima izo roho uzazana ku isoko y'impuhwe zanjye. Buri munsi kubw'ibabara ryanjye rikabije, uzasabire izo roho inema kuri Data. Ndasubiza nti, Yesu, ayo masengesho avugwa ate muri roho zose izo nzabanza kugeza ku mutima wawe w'impuhwe n'izihe? Aransubiza ati, nzajya mbikumenyesha uko umunsi ukurikirana. Umunsi wa gatandatu wa Noveni y'impuhwe z'Imana. Ijambo rya Nyagasani. Uyu munsi nzanira roho zigwa neza n'iziyoroshya hamwe n'iz'abana batoya, maze uziyobore mu nyanja y'impuhwe zanjye. Izo roho nizo zisa rwose n'umutima wanjye. Ikindi kandi nizo zankomezaga kwihangana mu gihe cy'isamba ryanjye. Nazibonye rwose nk'abamarayika b'isi barinda aritari zanjye zose. Izo roho nzazisenderezaho umugisha wanjye, kuko umutima wiyoroshya mfitiye icyizere ari wo wonyine ushobora kwakira ingabire zanjye. Dusabire abana n'abafite umutima woroshya. Nyagasani Yesu nyir'impuhwe nyinshi, wowe wavuze uti mundebereho
kuko ngira umutima ugwa neza kandi nkoroshya. Akira mu ngoro y'umutima wawe wiyoroshya, imitima igwa neza kandi yiyoroshya, hamwe n'iy'abana batoya. Izo roho zishimisha ijuru ryose kandi zigatwikirwa n'urukundo rudasanzwe rw'Imana Data iri mu ijuru. Zimeze nk'indabyo zihumura neza ziteguye mu bwami bw'ijuru, aho Imana yishimira iyo mpumuro y'ubutungane bwazo. Zituze igihe cyose mu mutima wawe, zihore ziririmba igisingizo cy'urukundo n'impuhwe by'Imana. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunga uriduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Ndakuramutsa Mariya, wuje inema uhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Dawe Mana ihoraho, reba n'impuhwe roho zicisha bugufi n'iziyoroshya, ndetse n'iz'abana bato, kandi zikundwa cyane n'umwana wawe Yesu Kristu. Kubera kamere yazo zisa cyane na Yesu Kristu, ku buryo nazo zifite ububasha budasanzwe imbere y'ubwami bw'Imana Data, umubyeyi w'impuhwe zose. Turagusaba rero, mubyeyi w'impuhwe zose, kubera urukundo ufitiye izo roho n'ibyishimo zigutera, ngo uhe umugisha isi yose, kugira ngo dushobore gusingiza ubudahwema impuhwe zawe. Amen. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunga uriduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyaha. Ndakuramutsa Mariya, wuje inema uhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Ndemera Imana Data ushobora byose waremye ijuru n'isi, ndemera n'umwana w'ikinege Yesu Kristu umwami wacu, wasamwe ku bwa Roho Mutagatifu, akabyarwa na Bikira Mariya, akababara ku ngoma ya Pontiyo Pilato, akahunga ku musaraba, agapfa, agahambwa, akamanukira mu irimbi, ku munsi wa gatatu akazuka, akajya mu ijuru, akaba yicaye iburyo bw'Imana Data ushobora byose, niho azava aje guca imanza abazima n'abapfuye. Ndemera Roho Mutagatifu na Kiliziya Gatolika Ntagatifu n'urusange rw'abatagatifu, nuko abanyabyaha bakizwa, nuko abantu bazazuka bakazabaho iteka. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye umubiri n'amaraso,
roho n'ubumana by'umwana wawe ukunda cyane, umwami wacu Yesu Kristo, ngira ngo mpongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose, kuko aba ari bwo bukabije tugiriye impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kuko aba ari bwo bukabije tugiriye impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kuko aba ari bwo bukabije tugiriye impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kuko aba ari bwo bukabije tugiriye impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kuko aba ari bwo bukabije tugiriye impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kuko aba ari bwo bukabije tugiriye impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kuko ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kuko ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kuko ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Dawe Mana ihoraho, ngutuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana wawe ukunda cyane, umwami wacu Yesu Kristo, ngira ngo mpongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Dawe Mana ihoraho, ngutuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana wawe ukunda cyane, umwami wacu Yesu Kristo, ngira ngo mpongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Dawe Mana ihoraho, ngutuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana wawe ukunda cyane, umwami wacu Yesu Kristo, ngira ngo mpongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije
tugiriye impuhwe kandi uzigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugiriye impuhwe kandi uzigiriye n'isi yose. Dawe, Mana ihoraho, ngutuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana wawe ukunda cyane, umwami wacu Yesu Kristo, ngira ngo mpongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigiriye n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigiriye n'isi yose. Dawe, Mana Nyirubutagatifu, Mana y'imbaraga, Mana ihoraho, tugirire impuhwe kandi uzigiriye n'isi yose. Dawe, Mana Nyirubutagatifu, Mana y'imbaraga, Mana ihoraho, tugirire impuhwe kandi uzigiriye n'isi yose. Dawe, Mana Nyirubutagatifu, Mana y'imbaraga, Mana ihoraho, tugirire impuhwe kandi uzigiriye n'isi yose. Yesu, ndakwizera. Yesu, ndakwizera. Yesu, ndakwizera. Ibisingizo by'impuhwe z'Imana. Impuhwe z'Imana, wowe yobera rizimije ry'ubutatu butagatifu, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe ugaragaza ububasha bwayo buhanitse, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe waremye roho zo mu ijuru, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe utuvana mu busa ukadushyira mu buzima, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe ugenzura isi n'ikirere, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe uduha ubuzima bw'iteka, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe uturinda ibihano twari dukwiye, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe wasakaye mu isi, muri jambo wigize umuntu, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe wagaragajwe by'umwihariko n'ibikomere bya Kristo, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe uva mu mutima mutagatifu wa Kristo, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe waduhaye Bikira Mariya mutagatifu ngo atubere umubyeyi impuhwe zawe, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe ugaragarira muri Kiliziya y'isi yose, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe uboneka mu masakramentu matagatifu, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe usoze kandi usendereye mu isakramentu rya batisimu n'iry'imbabazi, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe utagira urugero mu isakramentu ry'ubusaseridoti n'iry'ukaristiya, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe uduhamagarira ukwemera gutagatifu, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe utuma intungane zitagatifuza, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe utagatifuza imitima yuje umurava, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe mizero y'abarwayi n'imbabare, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe muhoza w'imitima ifite intimba, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe mizero y'abihebye, turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe uduhora iruhande, turakwiringiye.
Mpuhwe z'Imana, wowe utumenyesha ingabire zawe, turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe mahoro y'abasamba, turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe uturinda umuriro w'iteka, turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe worohereza roho zo mu isukuriro, turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe bwiza buhimbaza abatagatifu bose, turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe ibanga ridahezwa ry'ukwemera, turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe soko idakama y'ibitangaza, turakwiringiye. Imana ni nyampuhwe kandi ni nyiribambe, itinda kurakara kandi ikagira urugwiro. Niyo mpamvu nzaririmba impuhwe za Nyagasani ubuziraherezo. Dusabe. Nyagasani Mana, wowe ugira impuhwe zihebuje, ukagira n'imbabazi zidashira, turebana ubwuzu, maze utwongeremo ibikorwa by'impuhwe zawe. Urinde kwiheba, kabone n'ubwo twaba mu magorwa akabije, ahubwo duharanire ugushaka kwawe gutagatifu, kora urukundo n'impuhwe, tubigiranye ukwizera kudahwema kwiyongera. Tubigusabye kubwa Nyagasani Yezu Kristu, Umwami w'impuhwe, we ufatanya nawe na Roho Mutagatifu, kutugaragariza impuhwe iteka ryose. Amen. Reka ngusingize Nyagasani, kuko wanyumvise. Reka ngushimire Nyagasani, kubw'impuhwe zawe. Ngwino mpuhwe z'Imana uture muri njye. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.